Ndiwe pe. Ngaho mundebere njengeye kwa mudugudu ko bino bintu sinabivamo. Niko yemko ibi bintu sinabivamo. Imbeba ziranzonze. Nta kindi nakora kuko sinazikubita ntinabibwira mudugudu. Kuko buno biragoranye no gukubita inkoko ni ukugufunga. Ubwo rero biranyenze kuzira ubusa ngiye kwa mudugudu kuko ibi bintu sinabivamo ipana 17 sinayihomba gucya ngo birangire. Nawaraza kumbwira neza uburyo kibashigikiriza imbeba ngiye ngo baje barareka umuntu nakubite n'imbeba panoro ya 17 rwose ngiye kwa ngiye rwose oya ntabwo nabivamo mutuku mwaramutse jewe rero mutuku narinze kukoregera ikibazo cy'imbeba mfite haramuntu ejo bundi urabi imbeba jewe nishira umutekano buri kwezi dokima ngomba kohereza ku murenge mu minota ngo uri kuzana imbeba kandi ngenje nishira iby'umutekano buri kwezi nawe nta mutekano ufite imbeba ndikusi jewe naguze ipantaro ejo bundi ya 17 dore nginda nayikuzaniye mu duko kuko nakujyana ku kagari dore kuntu imbeba zayigize kandi ngewe njye nanga ari umutekano buri kwezi rero icyo nasabaga ni ukugira ngo mumfashe kuye nanga ari umutekano mungurire ipantaro cyangwa munzanire ngira gutabara zera ziricunze zirambeba kuko ibi sinabivamo gutabara biragoranya ahubwo wowe ayo waduhaga uzajya imbeba ngenje nyaye pusi ziga imbeba kandi nishura umutekano ese umutekano mujye mumbwira rero icyo gihumbi cy'umutekano ngenge ndagereza izo pusi none twe dufite abantu bo gucunga inyamaswa ubwo nge rero nakuri nabivamo nge hazagira umuntu wongera guhinguka iwanjye baze kubaza y'umutekano nkugiriye inama wowe ibi ni ibibazo byumvikana nta n'umuntu mutari kubireba biro nawe ndebera nuko genda ujugunye ubundi bibi imbeba zirafata zikajya ipantaro y'umuntu guhanagara no kwa mudugudu akagutera utwatsi mu kabisi uzaha ipusi nkubwiye gute iyo pusi nyine ubwo nimwongera kuza kumbaza icyo gihumbi cy'umutekano uzajya ndagihereza ipusi none yo wowe urajya ugiha ipusi ugihe natwe urabyumva neza ubwo noneho ngewe ubwo ngubwo tugiye kumvikana nta muntu uzongera guhigwa ku muryango wanjye ngaje kubaza amafaranga y'umutekano kuko n'ubundi ndawishura ntawo mbona ibibazo ibibazo nibyo byinshi